Narayan Jame, Narayan Dosi, Vindu Visahane Vekuvana, Jevadi Pambu Zizondazi, Numvime Rindi Yavahizi, Ngom, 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 Zira vumera ma, zira vumera da, zivuye mu bihugu bya zireze zirashaku Rwanda rwazirenye ngo zikumbuye amariba y'amakera n'umukenyu zikesha n'uzikebanye ngo Go, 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 Wera kombonyu zubarutahe Wera wavuye mu bihugu Wera nabonye ngashoberwa Mbese wera waturutse ku ijuru Babonye indwaye baraprofita Yitwa ngo ruhamya muheto Uzamushakire Gomba agomba kurindira. Wabwiye niki ko yisubiyemo wayibonye hehe? Iyo yiye yiye. Kuri WhatsApp ejo bundi nanyana kubwiye ko hadashize iminsi itatu. Ah. Yego. Yaricuranze yaricurangishije yashyize muri studio mu bintu abicuranga nabi. Ah. Ni he ndirimbo yibye? Yeah. Iyihe yibye. Yitwa nari nari nayigushyiriyeho aho ngaho kubera umujinya. Yitwa Ziganja Marembo. Ziganja Marembo. Nyiringanzo ni umwanya mwiza wo kuvuga amateka y'imbitse y'abahanzi bo hambere dusigasira ibyo basize kugira ngo bitazimira bitwa ngombwa cyane bitwa ngombwa ni ngombwa ariko ariko n'izina ryiza bitwa ngombwa babazimihigo babazimihigo mana yanjye ngombwa babazimihigo kwishimiye kukwakira umusaza rugambwa bagarukira mu mahina rwa mudakika icumu ritagishora igemye impamo y'Imana uraho ngombwa komera cyane uraho neza denywe uraho beninga ndaho ndaho kandi rero ninganje nyine nganje ninganzo ni kimwe oya ni hore kandi kumbe natangiye iki kiganiro nifuza kuzaganira n'abahanzi bose cyane cyane bariho nkahita mbaheraho tukibafite tugifite umugisha none ndakubonye nawe biranejeje cyane muzi nizere ko nawe wishimye kuba uyu munsi ubayeho kugira ngo tuhure nawe nishimye cyane ko duhuye cyane icyanshimishije nuko duhuye nyine maze n'igihe kirekire nararwaye barabimbwiye ngo wararwaye nagize accident mbi cyane nashatse kugutumira barambwira bati mumuretse ararwaye nagize accident mbi cyane dore ntiwabonye ko ndi kuri beki yase no ufite n'imbago ndagendera ku mbago ariko ntangiye koroherwa umushobora kugenda ngira ngo gutembera urabona ko naje ahangaha abantu bashobora kugira ngo ndikubeshya nk'ubu ngo ino radio yumvikana mu gihugu hose uturere twose tw'u Rwanda barimo kutwumva bashobora kugira ngo ndimo kubeshya ngo ntabwo ari ngombwa turi kumwe oya ni ngombwa yarorohewe atangiye kugenda aragenda ku nkoni ariko aratembera yatangiye kujya mu bitaramo yongeye kuba umuhanzi nk'uko byari bisanzwe abantu none Benin inganji yantumiye ndi kumwe nawe cyane uyabantu turi kumwe nimwibwire ko
arundi ngombwa kimute uri kumwe na Beninga uya abantu umva bashaka kwibaza bati niwa warimbye ziravumera werade inyange maze iminsi ntakubona mpugutse mpamba inzindi nyinshi mpimbawe bakibaza bati ziravumera uwo muntu wayiririmbye niwe bari kumwe ndagira ngo dutangire abantu ubibwira nk'umuhanzi noneho uririmbye iyo ndirimbo kugiranga abantu bamenye ko ari ngombwa iyo ndirimbo ziravumera nayiririmbye muri mirongo muri mirongo icyenda na gatatu turi hafi kujya kuza mu Rwanda icyenda na gatatu nayiririmbye mu mahanga nari muri Uganda noneho nyihimba nyine abana b'u Rwanda n'inka z'u Rwanda zitaha nizovuga ko zivumera zitangiye gusubira mu Rwanda n'abana b'u Rwanda batangiye ndagira ngo yiririmbeho abantu wenda batayizi bumve ngo ifitiye njyana n'ijwi ryawe ziravumera da ziravumera ma ziravumera da narayenjanye narayendosi bintu bisaha nibikubona nyibazi mpamvu z'inzonzozi numva imirindi y'abahizi ngo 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 ziravumera ma ziravumera da zivuye mu bihugu byazireze zirashaka Rwanda rwazirenye ngo zikumbuye amariba y'amakera n'umukenyu zikesha n'uzikebanye ngo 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 ziravumera ma ziravumera da zishorewe n'abazinyoye zirongowe n'abanyirazo shyira abajya mbere imbere y'urwure abajya ahana amazi yerekeze ngo ngo ziravumera ma ziravumera da indakemwa zarutaramye nimusanganire izo ndangamirwa indahigwa zarutashye inyanga mutsindo zicyuye ishema ngo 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 ziravumera ma ziravumera da ziravumera ma ziravumera da mozi w'ibyansi nyir'uruhimbi zarehese nyakuzigira wese uko rangize inkanda
mwana w'insungu y'inka ngaruye urwanda zinikize ngo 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 Ziraruta shema ye, ziraruta sheda ye. Muzi, ufite imyaka ingahe? Oya, ufite imyaka ingahe kuko uryo ufite igihaha di uhume kagurya no nigeze ubwoba ngo mwukuraza guhera yo yambira ufite imyaka ingahe muze ndashaje cyane oya muningahe muze nishero ryo ningahe muze 70 na hafi na 78 78 hafi uwavutse mu 1000 gahe 45 45 Muzeho maze kwa mukuru na shaje kwa ari ntacyo narimbaye yo ntaza kugira kisiga na agafoto kawe nagashize kuri WhatsApp ya K-Trade y'abantu bakubone abantu bahise batangira ubwo bati wow bati umusaza n'ungu arake bamwe bataracyariho ariko hari umbwiye ngo uwo musaza kwatangiye kwitira indirimbo y'amasamba Ibyo ndakubwiraga noneho barambwiye ngo y'amasamba mpita nshaka ariko amasamba yarabihakanye yavuze ko ari yanjye nicyo gituma ntamurenganye rwose yarabivuze ntabwo ari amasamba ni yawe ya ngombwa Timote sindaririmba indirimbo z'undi kuva navuka kandi mfite indirimbo zirenga ijana urumva mfite indirimbo zirenga ijana sindaririmba indirimbo yahimbwe n'undi ahubwo baririmba izanjye bazirimba bakubwiye oya ni nacyo kibi cyane icyo turaza kukigeraho utuvuga nk'iyo urumva nk'uyu muntu we yarageze ngo ni amasamba wowe uri kuririmba kandi ari iya ngombwa masamba yaririmba yiyitiriye abantu bose barabizi kubera ko ari umwana wanjye nanjye nirereye nta wishyuza umwana we nta kibazo umusaza ahubwo hari abandi bariho bazikora ubu ngiye kurega niracyo cyanzanye ahangaha reka tubanze nidutangire kugura amazina yabo urabavuga ndakuririmbira n'indirimbo mperutse kumva kunkora ku mbuga nkoranyambuga ntiyarashira iminsi itatu umaze kuntelefona barimo no kuziba ako kanya nakinguye WhatsApp ngiye kubona mbona usanga barayirashye ndayikubwira nona reka dutangire amateka yawe mu muziki kugira ngo abantu bamenye muzengombwa muzengombwa nyiringanzo ndagira ngo dutangire uwindi ngombwa Timoteo ni mwene nde ni mwene nde uri mwene nde yo ni mwene Muregashuro Theodore umukecuru mwambara ngo Veridiana cyane barakavugwa ababyeyi hari abantu bavuga base bakibagirwa wa muntu wamutwise amezi 9 agakomeza kumwonsa kandi ndabumugabo ndanamukunda cyane n'ubu cyokora yarashaje bose barashaje wavukiye hehe navukiye ibyumba ibyumba mu mukiri igashirwe hamwe habi kigaje kiryo ha twindorwa ni nat data niwe wari chef w'indorwa icyo gihe mu ndorwa mu mugi harari ho ita mu ndorwa ni hafi ya gatuna ku mupaka harya hirya gihugu cyose cyari cya data kugera ibyumba mu mugi ariko so ashobora kuba ari umuntu ukomeye muze ashobora kuba ari nk'umuntu ukomeye yari chef
Yo musefu. Kubugaru da higwa na wazungu. Ndajira ngo tumenye amateka yawe n'inzira yawe y'inganzo. Duhere none inzira yange y'inganzo. Oya uvukiye hariya ibyumba. Uvukiye ibyumba rero ukurira he? Urahakurira? Ndahakurira ndanahiga. Wavutse mu bana bangahe? Kore benshi ra. Yabyabagiwe. Ubanze ari batandatu. Ni nka batandatu. Batandatu. Ni wose. Afa usinde ko hari abenshi barapfuye. Oh, hari abavandimwe bawe ugifite ubu? Sigaranye umwe. Oh. Nkurikira. Uwo wankurikiraga nawe yitabye Imana. Ubu ni umusaza cyane nawe. Uwo ukurikira ni umusaza cyane nawe birumvikana. Ibyo binaba. Muzehe ngombwa yavukiye ibyumba cyane. Amashuri yahiga he? Twari yabyumva rwose. Amashuri uyiga he? Eh, amashuri nize menshi cyane ryose. Wize ya muzehe. Ni nabwo nayo amenye. Primeri nayize ibyumba icyo gihe interina ntizabagaho ahantu. Interina nyiga Irurindo. Irurindo. Icyo gihe. Bikira cyangwa padiri. Cyo niga ni Nyamasheke. Ubwo n'amashuri yisumbuye aho tugeze. Ibyo byari za interina aho mu Rwanda byabaga zabaga niho twajyaga. Iyo watindaga uyu mwaka ugatsinda bakagujyana muri interina aho ngaho. Interina zari nkeya cyane mu Rwanda. Interina ya mbere yari Rurindo ni Kabgayi. Na hanyuma haza ni ya Nyamasheke. Yego. Bukeye haza ni ya Rwamagana. Ubwo turi ni mu mashuri yisumbuye ariko niko bayita. Oya, icyo gihe byari ama primeri n'amashuri yisumbuye ya yandi umwaka wa mbere wisumbuye uwa kabiri wisumbuye. Interina se byabari gari. Interina naho mwabaga mu kavi wanyu mukaza kuba mu mashuri. Ariko mutari mu mashuri abanza ara yisumbuye. Oya, icyo gihe hari haratangiye amashuri abanza. Abanza nayo mwajya mu interina. Kuva mu wa gatanu. Mukajya muri interina. Kuva mu wa gatanu. Ukajya muri interina. Niho mwinjiraga interina. Ya manga data. He. Iyo mwatsindaga mu mwaka wa gatanu. Babimuriraga aho interina iri. Ukava ibyumba mukajya kwiga Irurindo. Ubwo umuntu watsindaga ko kera bavuga ko umuntu yatsindaga bigoye cyane ubwo wewe waratsinze. Mvare no nese nari kujya muri aya mashuri yose narati. Iyo watsindwa gwarataha ukajya kuragira inka cyangwa guhinga. Mu mwaka wa gatanu abantu benshi cyangwa kurongora benshi bararongoraga. Bangana gute se? Hari abana bari mu mwaka wa gatanu. Bose cumi n'itanu n'ingano. Hari n'abo twiganaga. Twiganaga noneho bagasiba. Iyo rero twajyaga mu ishuri barahamagaraga. Bagahamagara abaje bakareba abaje n'abataje. Yego. Noneho bagahamagara nka n'umuntu bati Karori niyo nsaba. Bajya kumva ukuntu abantu akabura mu ishuri. Bajya kumva ukumva undi aritabye. Ngo Karame mwarimu yarayarongoye. Kandi mwarimu yishuri. Undi akamuvugira. Akamubwira mwarimu. Uwo mwana mwarimu. Karame mwarimu yarayarongoye. Uwo muhungu se afite cumi n'ine n'itanu. Bararongoraga cumi n'ine n'itanu. Kandi dufitaga cumi n'ine. Kumbanya mbona utwana tw'imyaka cumi n'ine bari dutuze. Oya. Njye ndi kwibaza ubwenge umuntu yabaga afite cyangwa se. Kera barongoraga cumi n'ine. None se ko mbona abana ngende by'umwana w'imyaka cumi n'itanu. Mbona shwi ari kure ari mutoya cyane. Sibizi niba bari bakuru cyangwa bari batoye icyo gihe. Ariko rero mwabaga muri mu mwaka umwe. Twebwe dufite nka cumi n'itatu n'ine. Yo. Ndibuka rwose ko nari mu mwaka wa gatanu ufite cumi n'ine. Cumi n'ine. Ubwo urahaguma ujya uvuye ngo yumve. Ujya batwohereza muri za interina. Za interina murayenda. Zari nkeya bamwe bakabohereza Kabgayi abandi Rurindo. Abandi Nyamasheke. Wabirangirije ibintu by'amashuri? Nabira oya. Tabirangirije he? Ibyo amashuri twahunze tutarabirangiza.
ubwo ni muhe mwaka mwahunze ubwo ni 1956 1956 nari ku kicukiro hano mu mujyi wa Kigali niho ndi mujyi wa Kigali ari yatangiye koreje ya icyo gihe bayitaga iki koreje ya Kigali byitwaga nde koreje ya Kigali ni Lisesei ni Setandre ni izi sinibu kuko yitwaga iyi ni twari dutangiye ubwo ababyeyi bari bakiri ibyumba ababyeyi bari bakiri aho ngaho usibye ko nyine babatawanyije bagahunga ibyo guhunga wari uri muri Kigali uri mu kwishuri nari ku Kicukiro hano hano ku Kicukiro uri umunyeshuri ndi umunyeshuri naratangiye iryo shuri wamenye ko ababyeyi bahunze cyangwa wari uri mu biruhuko uyu ababyeyi twarabanaga bari baraje mu mujyi wa Kigali bari baraje i Kigali mwari n'abakire mwari mukomeye bari baraje i Kigali numva ko mwari mwari mufite umuryango twatuye mwari mufite umuryango rwose ntubwiye koreje nigaga ntaha ntahiremera hano umusaza se ko yari umutware iriya umushefu yari yarashaje yarabonye pasiyo ahita aza kwiturira i Kigali ahita aza gutura i Kigali i Kigali yaje kuhatura umuhungu we ariho atwara wari ukomeye cyane we wari warize Astrida na hehe mukuru wacu icyo gihe yitwa Astrida mukuru wacu mukuru yari akomeye cyane yari umuntu ukomeye kwa Rudahigwa mu bazungu abakoroni mbese yari umutware niwe watwaraga rero icyo bitaga bwana cyabwa mukuru wawe mukuru wanjye akoze ko wavutse mu batware koko nukuri umuryango wanyu araba mwari mu batware mwari wawe yari yarize amashuri yaranarangije Astrida yego ibutare hitwa Astrida icyo gihe muhita rero chef ukomeye cyane muri 1961 na rimwe hariya ni 2 uvuze muhunga muhunga ni 1962 1962 ubwo turi gukurikira ngombwa kugira ngo tumenye noneho ukuntu inganzo yagiye kumuzaguka mujya nataye koreje baranankubita mukuru wanjye yacitse kuko yari muri parti yashakaga independence y'u Rwanda mukuru wawe yeah. Inde wagukubise wowe ka wa muzungu umuzungu aguhorikize amara ko mukuru wanjye yacitse batamwishe umuzungu wo mu cye gihugu n'ababirigi ababirigi se bo bategeka ku Rwanda wowe ku myaka ndumva yari 10 ningahe urumva ndi umwana muto ndi mu mwaka wa kabiri wa wavutse wavutse muri 40 wari watubuye kwa na gatanu mu muri 45 muri 63 wari ufite imyaka 15 ukagukubita uri umwana wa gutyo none se abakoroni niko bari bameze ubwo bari batangiye no kwica abantu ubu hari ikintu cyari cyaratangiye nta kuzi ko intambara yo muri 59 ariho ibyatangiye se ndabizi amateka arabivuga ubwo niho byatangiye donc byatangiye ubwo nubwo ngubwo twiga muri koreje hano bari baratangiye gutwika za rubungo hano za rubungo za rugwe ni muri gasahe barazanye abantu bo mu Ruhengera abazungu batari bazi u Rwanda ibyari byo kuko icyo gihe abanyarwanda bahangaha ntibamenyaga umuhutu n'umututsi wariwe bose bari ini bari bahuje noneho bajya kuzana abantu bo mu Ruhengeri bitwaga bakonya ahantu bitwaga ibukonya mu Ruhengeri baza gutwika no kwica abantu bahano mu Rwanda cyangwa i Kigali kuko bari barabananiye kwangana bari barabananiye bose bari muri parti ya Inari uwo mukuru wanjye yari vice perezida wa Inari aracika nyine yigira imushya gihugu ajya bangira ngo bagiye muri Uganda bararorongotana bagiye hose nari umwana sinamenye ko bacitse bagiye batyo abasigaye barabishe bagatinda mu Ruhengeri barabica bose barunara ubwo intambara nyine bariho batwika batangiye gutwika nibwo twahunze muri 64 ubwo mujya hehe rero ubwo muri Uganda ni ubwo muri Uganda niho wakuriye ntabwo nahakuriye naho namaze nk'imyaka 3 ujya he nyuma ine ujya he muri Uganda twararebye nari umwana
nakubwiye ko nari mu mwaka kabiri bakoreje natangiye kureje hano muri Uganda kubera ko tutari tuzi icyongereza n'iki batwima n'amashuri icyo gihe icyo gihe turi impunzi zo muri Uganda twabonye amashuri barayaduha ahantu hitwaga Rwera murambore noneho tugiye mu mashuri kandi nyamara icyongereza ntitwari tukizi ariko tugiye mu mashuri twari abahanga biteye ubwoba abana b'abanyarwanda twari 12 mu gihembwe cya mbere uwa mbere yabaye umunyarwanda kugera kuri 12 umunyampore atangira abura uwa 14 mwiga mu cyongereza twari dutangiye kwiga icyongereza mugifatiyaho igifaransa ariko bari abahanga cyane no mu mibare noneho mu mibare niho twacaga ibintu ibyo bintu byaterwaga n'iki n'ubuhanga bw'abanyarwanda n'ubuhanga bw'abanyarwanda twari urumva ko twari dutangiriye mu mashuri magufi tuvuye nko muri za koreje noneho tushyira muri primaire nko kwasa ikibono bundi ikibono urakibuka kubita yishwa kakika bese rabita kibono urumva rero rwari rucabana tuba ba mbere kugeza ku wa 14 barumirwa abanyankore bararakara baratwirukana mujya he twese warutubwiye ko utahamaze imyaka itatu fini ngo ko abanyarwanda baje kuturushya mu gihugu cyacu ku munyankore uyabaye wa 13 mu banyarwanda 12 bakurikiranye no n'ibintu bishoboka baratwirukana pe neza imbona nkubone agatatu yemba kimwe ubwo nyuma ujya he niho barabireba iwacu muri 63 ubwo tumara umwaka turi abashomeri nyine twaratangiye gucuruza inzagwa urwagwa muri Uganda ngaho kugira gute kugira ngo tubeho umuntu ashaka ubuzima kugira ngo tubeho ababyeyi bacu bari abasaza twebwe aba basore rero tutangira gushaka amagare tukajya duheka inzagwa tukajya kuziranguza kugira ngo tubeho iki kiganiro rwambabarira kuba twinjiye muri ibyo bintu icyo gihe urumva ndagiye ngo nkusobanurire iyo dukora tuganira na nyiringanzo tumenye inzira ye y'inganzo hari n'inzira y'inganzo itera umuntu guhimba indirimbo ni niyo mpamvu rero natubijyamo ibigi icyo gihe nari umuhanzi ga ehe yego nari naratangiye no guhanga ibyo wari wabitangiriye he njye nkiri ibyumba narahangaga muri primaire najyaga mperekeza n'abanyamupira icyo gihe hari umupira ukomeye cyane mu Rwanda yego ukinwa n'abandi si ikipe ukinwa n'ikipe y'u Rwanda se cyangwa ikipe y'amakipe y'u Rwanda yarakomeye cyane twatsindaga n'u Burundi tugatsinda n'ibikongo bwa Bukavu tugatsinda ubwo ni ku bwa Rudahigwa eh ku bwa Rudahigwa nyine muri za 1589 hari umuhanzi kuko nahimbiye n'ikipe y'ibyumba yabaga iya mbere nkayihimbira indirimbo niyo ya mbere nahimbye oya muze iyo ndirimbo ndashaka kujya ngo tuyumve niyo ya mbere nahimbye urayibuka niyo warimba ho gatoya nibura tu indirimbo ndashaka ya mbere nahimbye ndashaka kumva indirimbo ya 57 5 8 ngira 5 8 bishira 9 urayibuka ndayizi ngaho ariyo ya mbere ngaho se muzeyi niyo ya mbere byumba twayitaga Biaville Biaville yari umujyi nyine Biaville byumba vile byumba vile tuvuga ko twari abahanzi bakomeye twari abanyeshuri kandi nahimbye ndi kumwe n'abandi babiri warimba ho gatoya nabyo kugira ngo tugire bantu mwese mwaje muturangamiye nitwe ndangamirwa za Biaville byumba mwese mwumva si n'ibyo gukabya kuva kera kose duhora imbere Rutongobogeza ndetse na Kigali ndetse na Rulindo twarabahunitse
Hambera hanga twagiye kabgayi dukino mupira bineza mutaranga abantu babibonye barabishar gose ndetse na rukabu atumira dibwa dibwa yararumetere wa mbere w'umuzungu wasifuraga makipe y'urwa induvuze ngo atumiye dibwa rukabu ndahigo Rudahiwa. Abonye byumba yaki. Rudahiwa niyo mitaga rukabu? Eh, rukabu. Cyari kivugo ki? Umwami mutara. Oh. Abonye byumba cyinge atumira dibwa. Umba. Dibwa yararubitere wa mbere w'umuzungu mu Rwanda. Yego. Urumva? Icyo gihe teritwari zose z'u Rwanda zarahigaga. Yego. Amakipe yose agahura. Bise nk'uko batangiye kugira twa ekipe duto twabana batoye bagakura bagahiga territoire nindi bigahura naho byumba iratsinda ijya mu rwego rw'igihugu mu rwego rw'igihugu iratsinda itsinda za Nyanza itsinda za Tare itsinda cyo gihara itsinda Kabgayi Kabgayi irakomeye cyane kwa Musenyeri bari bafite abakinnyi b'umupira bategwa byombi kabatsinda batsinda Nuko twahembyizo. Iyo ndirimbo rero. Ubwo rero iki gihe turabana twaherekezaga abanyamupira. Nizagwa bwa mbere nambukanya barongo kuko twari abakiga tutaje inyabarongo cyari. Yego. Tugeze kuri inyabarongo baratubwira ngo ugiye kwambukanya barongo ngo kugira ngo atagwamo ngo yisige. Difate. Ivuse mwari kuye hano ko ntabana. Ubwo ndaka ryavurya baraba ryo mu modoka iri abanywe bitabi bakira mu modoka. Ugasiga akavu. Abanywe itabavuga kwa kundi babarinywe bakagenda baturundana amasigareti cyo gihe bagwaga amasigareti bari abasirimu abakina ku mupira bagwaga amasigareti twageze za kabwa hito musa mituvura ivundi twivura guse mu ivumbi twari abana batatu baradushuka abana barenze nyabarongo iyo batisize mu magomo twashi nakukiri twageze turishima Iyo byibutse n'undase kukuntu twishize ifu yewe data we ariko mbyibuka iyo mbonye babafana bo mu mipira n'ubundi bashyira mwambarange yibuka ko ari ariko twasaga ubwo turi kujyana abantu babiri uri kubyumva turi kujyana abantu babiri hari uwitwa ngombwa wo mu buzima busanzwe na ngombwa ariko w'umuhanzi ni babiri hari ngombwa waruri muri Uganda ubuzima byananiranye warutubwiye kwamaze imyaka itatu tuva muri Uganda mukuru wanjye uwo mukuru nakubwiraga aho zatwara hano yari yarahungiye Burundi noneho ari rukati ariko murumuna wanje ngiye byose ntabwo arazi ko mwahunze ramwe se yarabimenye yarabizi nyine yavumaza kama cyo wahunze mbere nigeze kugira gako bankubise yahunze akankubita bakamina ugutwi ehe umuzungu witwaga Gerimo ntabwo nzamwe urutuku yakukubise urushyi n'urushyi mu gutwi ambaza ngo ngo ton grand frère yagiye nitakumazi bya politike sinari mbizi twari abantu batoye yaragusanze iwanyu yaragusanze ku ishuri hano ku Kicukiro niho yankubita abafurere batwigishaga abo bazungu bamubwiye ko ndi muri umuntu w'uwo nguwo aza kumbaza yari administrateri wa hano Kigali niwe wategekaga Kigali araza kumbaza ngo aho yagiye nazuwe ko bibona icyo amagana umwana umwana sinari mbi nari nzi ko yacitse nyine twari tubizi mu rugo mwana abantu batangiye kumva kumenya ibyo bya kumenya icyatsi n'uru hano zari umungu yakaga n'ibiki byose batwika abashirikare b'abanyekongo bahagarikiye abatwitsi n'iki byose kuko abanyabwana cyambwe bari batangiye kubarasa imyambi bakabashaka aba bazana abasirikare babafite imbunda bapara komando noneho bo gutinyisha population kugira ngo abandi bashobore gutwika no gutema inka no kwica no kwica ubwo batangiye kwica abatutsi cyangwa igihugu cyabaye mu erega genocide yatangiye iki kintu kiki
Hivyo ni kwa jenoside ya tangi kero. Tuwe tujeze lero amaze kumenya ko muri Uganda? Ati harimurumu na wangu. Waradutumira. Na papa tuwari kumu. Na mama. Ati muzazi. Ati mirumuri yangu. Muzazi Burundi. Tukivuru yine tukia kukomete jifransa. Umanyu zahe. Kuigi jifransa. Umanyu zahe muharanu. Urumbo Burundi kujera yu, kuva Uganda kajera Burundi. Nukunywa mu Rwanda mwanyu oya tukacaga muri Tanzania mwazengurutse Tanzania mu Rwanda se bari ko hacute kandi bari kandi yariho wahuye ibintu byaracikaga mugera rero karacikaga mugera i Burundi karacikaga bari bamaze gutora Kayibanda ahubwo donc cyo gihe nta mututsi bashoboraga guca mu Rwanda uwari wewe n'umuhutu wari urunari n'umututsi bose kuko abahutu n'abatutsi runari nta muhutu wabagaho nta mututsi wabagaho ni ngubu noneho reka Uganda kuhanze kubyerekeranye n'ubuhanze nta kintu wahakoze oya sinakubwiye ko bahise batwirukana mu ishuri muri Uganda nta buhanze kugira ngo ababyeyi bacu babasaza be gupfa tugatangira gucuruza ibyo by'inzagwa n'ibiki reka tugere Burundi ku magare tugere Burundi noneho ngombwa ageze Burundi muri Uganda ariko icyo gihe nyine mbonye iby'inzagwa bitagishoboka gucuruza nagiye ahantu hitwa Mbarara ubwo twabaga mu cyaro cya Uganda yego njyahantu hitwa Mbarara mbona akazi ahantu muri hoteli y'Abarabu Abarabu ntibari bazi gusoma no kwandika noneho babonye umuhungu uzi gusoma no kwandika kandi Abagande abo mu Uganda barabibaga bakabiba amashiringi nyine ibyo bakoreye noneho babonye umuzi gusoma no kwandika agahungu keza kagashabutse kakiza amashuri kazi gusoma no kwandika baranyangaje rero abari njye bakeshiye mbakeshiye nyine yego amafaranga ukaba muri hoteli nkakira amafaranga abana bo barankunda cyane ubaciye gute nkakira no gukorera umushahara rwose ntunga ababyeyi yo umushahara mwiza w'umukeshiye nyine nari nta mafaranga nabonaga se ntayashyiraga ntayahaga ababyeyi gusa sinanywaga inzoga sinanywaga ifazafata ntabyo muri hoteli nararyaga nkanywa nkaryaga ibitoki n'amandazi ukagira ngataha nkaryama mu gitondo nkazindukira kwe barankunda cyane utakazi warabasezeye wigira Burundi rero na mukuru wanjye narabasezeye rwose banampemba n'imperekeza nazanye amashiringi rwose nzi Burundi muragenda mugera i Burundi turagenda tugera i Burundi ubwo rero tugeze i Burundi ngombwa i Burundi n'ababyeyi be ngombwa n'ababyeyi be uhakora iki ubahute iby'ubuhanzi bigenda gute ah i Burundi se twazande bene bacu benshi twabahungiyeyo bazi kuririmba bazi kubyina bazi kugira gute mpita ninjira mu matorero ni bande rero mwahure mu itorero bade nahasanze basentore bariya babahanga cyane ise wa masamba nahasanze abitwaga bankuranga nahasanze ba Floriduera nahasanze abahanzi bose banyakira n'ubwuzu mbese yego bari bazi kuzi kuririmba mfata bari babizi cyane bamwe barabi wacu nyiri umunyeshuri ubwo umushinga itorero cyangwa ujya mu itorero ryabo nagiye mu itorero ryabo mu matorero yabo kuko nari mvuye muri Uganda naho najyaga njya kuririmba nabikunze kera cyane najyaga njya mu baporoso yego bakumva ndirimba neza menye indirimbo z'igiporoso zinya Uganda ntajya baba barabo barabasiramu ariko ku cyumweru yego zinya Uganda umukazi uri mu bayisilamu asanga ndirimba neza cyane noneho njya muri korali bongera muri korali mu kigande mu kigande se mu kigande no mu kinyankore n'ubu ndabizi uhari ndirimba n'ubu ndabihimba ndabihimba nta ndirimba wibuka yo mu kigande y'icyo gihe ndazihimba nanjye mu kinyankore cyangwa mu kigande hari n'umugeze no kuyiririmbira Museveni hano Museveni yaje gusura niyo ngiyo ahubwo niba ari iyo indirimbo ngombwa yaririmbiye Museveni
Mu kinyankore ni kigande waturimbiraho gatoya n'ingoro imbere ya president wacu na Museveni yaje kumwakira ku kibuga cy'indege hari wagerageza umusaza n'iki itorero ry'intare hano mbigisha kuyiririmba mu Rwanda ndayihimba ndayibigisha tujya kwakira president wagerageza ho gato cyane ngaho karibu Ekiro chetu kirungi abana w'Afrika mwije tushemererwe munsi ya Uganda kweterana mu bumwe tushemererwe Uganda Rwanda itw'abana w'Afrika Tusanyuse kubaraba bana ba Uganda fena bana ba Rwanda tusanyuse nyo kweterano mu bumwe tusanyuke nyo Uganda Rwanda fena bana ba Afrika twishimiye kubabona bana ba Uganda natwa bana b'u Rwanda turabishimiye twishimiye ubwo bumwe nayo mahoro mu Rwanda rwacu twese bana ba Afrika mu kinyankore mu kiganda no mu kinyarwanda yaba badatwe usuna dusobanura nta ntacyo twakubaza kindi mana yanjye urumva ko no muri Uganda twe twatarutse kandi ufite ibyo hakoze nanone bikomeza mu nzira yawe inganzo yewa batatawe kansoma gatangazo mu kanya gato cyane tugaruka kansoma gatangazo nimbawe nimureke mike ndi kumwe n'icyusaho ngaho Kono mba yuruwe njine biya biri yosha kuruse Iye na hii mje muri mirongo irindwi na kabiri Mirongo irindwi na kabiri Uri Burundi? Soixante douze Ndi Burundi Aaaa Fite torero ryitwa indashyikirwa Ubare katugera kubihano byawe Ahantu nigeze mba usibye mu Uganda I Burundi, I Congo Ntaho nigeze mba ntafite itorero Ni Congo se Aho nageraga hose nakoraga itorero Ni Congo se babayeyo Kinshasa Niho na ubuzima bwanjye burebure nabukoze kishasha. I Burundi wavuye yute kandi wa Sibyo nakubwira gase twabirangije. Oya nabo twabirangije. Nuko rero. Twasubiye. Eh. Niho navuye. Nahamaze imyaka myinshi Burundi mike ntabwo ari myinshi cyane nk'i Kongo. Ah. Wahavuye kuya ari amahirwe ubonye. Nahageze muri mirongo 64. Mava muri 76 imyaka 12 wamaze Burundi yindi yose nayimaze ndumuzayuho tukiri I Burundi ibihangano wabarahimbye uri Burundi byinshi niho nahimbye byinshi cyane nkizihe nibwo inganzo yashyushye kubera uri mu bantu kubera nari mu bahanzi bantera ishyaka cyane bankunda twuzura turema amatorero nkizihe nizihe nyinshi ntabwo zirenga 50 nize zose ntabwo nazivamo wazandikaga ahantu ko utazisohoye zose ndazifite ziranditse mfite indirimbo zirenga 100 kandi n'ubu ndacyahimba uracyahimba n'ubu n'uyu munsi ucura muri zone ihehe uyu munsi mfite indi yo mu bitaro yavuba ndi mu bitaro eh nayihimbiye mu bitaro hari Kanombe ejo bundi buri cyumweru gishize baba uyu ndi mu bitaro ndwaye naramugaye naravunitse bamaze kumbaga ivuga ibiki nuyivuga ko nawe barayirara nayo barayinyabya iyo ni yavu barayibana ariko hari cyo bitwaye ye hanyuma nganya nyine uwaganyaga ukumangiza amatsiko kuyumva musaza nitwa ubuzima niririmbaga ubugira ubwo buzima bwanjye ubuzima mwibarize ubuzima
ngiri cyo nibariza ubuzima abakuru baravuze ngwikibaje umutima kizindura amaguru ubuzima wibarize ubuzima ndagusasira nkanoza ndoro nagushakiye umusego ndoro usugashira imbeho mu gito ndukahaniha bebuzima mwibarize buzima naguhi njibihozo nagushaki amariza nagutuye uruhunga nariko wanze guhukira buzima ariko wanze guhora mbebuzima mwibarize buzima buzima bwiza ngire nte ubuzima abaganga mbahoramo abapfumu ndaraguza ariko wanze guhukira mbebuzima mwibarize buzima buzima utanga mahoro buzima uzana makuba mbebuzima ubwo ni ubuzima bwa ngombwa mu bitaro ndabyumva rwose urumva ko uracyari umuhanzi kandi ukirimba mu ijwi rya kinyarwanda ry'umwimerere muze inkuru mu ndirimbo zawe wumva haruye umuntu agira indirimbo akavuga ngo nyituma kure donc ikundwa cyane ya yakumenyekanisha kurusha izindi cyane cyangwa yakunzwe cyane ni nyinshi ntabwo naboneye ngo yitiramo nyinshi kandi zose ni nziza ndabizi kuzihitamo rero biramvuna reka tugera kuri cya kintu cy'abantu bafata indirimbo zawe bakaziririmba ariko iki kiganiro kiraba gito ubuta tugomba kukikora ikindi kiganiro hari iki iki kiganiro iminota iratubana mike tuzakora ikindi indirimbo indirimbo se nakunda nakubwira mfite nyinshi nziza cyane nkunda ndavuga yakunzwe cyane kurusha izindi mu ndirimbo zawe igakundwa na Rwanda yakunzwe cyane ziravumera yarakunzwe cyane hariya ziravumera tubuye ko Uwera de yarakunzwe cyane Uwera de ni mu bukwe bwanjye kera umugore wanjye yarakunzwe cyane ku buryo abantu bose ni imbyino ntabwo ari indirimbo abana barabyina abakobwa wakwibutsa abantu ho gatoya ko ntigenda Uwera de ni indirimbo y'urukundo zifite nyinshi z'urukundo nziza nziza cyane zimwe naje kwandikira aho ngaho yego uhitamo iyo ngiyo si ukuvuga ko ariko yaramamaye cyane Uwera de kuko nayihimba ikinshasa naza kugera mu Rwanda nkayisangayo yazanywe nande bayibye simbizi uri ikinshasa n'ubu ndabyibaza habye ikinshasa watubwiye ko wagiyeyo nabwo ari imibereho ugiye gushaka ari akazi ubonye wajyanye n'ababyeyi byagenze gute nari ngifite mama twarajyanye umusaza we yitabye Imana hano i Burundi yari mukuru murajyana kubera akazi oya aho nari mpafite umuvandimwe w'ikinshasa aradutumira n'umubyeyi wenyine uwo nkurikira nyine ubwo noneho ngeze ku iyo ndirimbo Uwera de nari maze imyaka myinshi nari nshaka kurongora
n'indirimbo y'urukundo. Uwaririmba ho gatoya iminota kugira ngo tubyaze umusaruro. Umusaza umva ikintu mise nibaza izi ndirimbo zawe nkunda kuzumvana n'abantu benshi indirimbo zawe abantu bazisubiramo wabe bakubwiye yashwe ibyo ne kubuze kubwira se ndagira ngo icyo kintu tugisorezeho wenda ni minota mike yadusigaje ariko icyo kintu tukivuga cyo gufata indirimbo za ngombwa Timote bakazifata ntibakubwire baba zikunze nakira nese kuki batakubwira batabwira nicyo kimbabaza ariko ngiye gutangira kubarega nibyo nahoze ngo urya nibyo none se ko nibihangano byawe uwa mbere ngiye kurega uwa mbere none ndabikubwiye hakiri kare abyumve no kuri radio ngo no witwa Ruhamya Miheto Ruhamya Miheto simo uzina mu bahanzi ba hano niba biburayi aba abiburayi benshi niba bakunda no kuzitwara yibyihe babonye ndwaye baraprofita yitwa ngo Ruhamya Miheto uzamushakire
ngomba agomba kurindira wabwiye niki ko yisubiye mu yibonye hehe iyo yiyi kuri WhatsApp ejo bundi nanyana kubwiye ko hadashize imisi 3 yego yaricuranze yaricurangishije yashyize muri studio mu bintu abicuranga nabi nihe ndirimbo yibye yihe yibye yitwa nari nayigushyiriyeho aho ngaho kubera umujinya yitwa ziganja marembo ziganja marembo iyi ndirimbo y'inkotanyi naririmbaga kera turi ku rugamba no ku rugamba wagiye ku rugamba nagiye yo muzeyi wabaye umusirikare fuye Kinshasa naramanutse uramanuka muzeyi ni mwubahwe nubwo urugendo rwawe turuvunaguye nyinshi ndadifite zo ku rugamba kandi ibyo naririmba byose n'ubu biriho biraba ibyo nagendirimba n'uyu munsi nk'iyo ngiyo iyo ngiyo uwo muhungu yatwaye ndiho nkubwira narihimbye muri 1993 dushigaje umwaka tukaje 1993 mu kwezi kwa kabiri no yindi nanone baba baratwaye indi ndirimbo batwaye wabuzibuka erega baratwaye nyinshi ariko cyane cyane bo nshaka nabazishyize ku mbuga nkoranyambaga batanga yee kubatakubwiye nicyo gituma nkubwira ngiye kukubwira iyo uyimenye umenye ko uwo muntu ngomba kumurega byanze nibyo rwose si muri RGB hariho n'abandi baba barazibye wenda ntubamenye nabo barimo kutwumva he ubwo barakurikira nyine eh barakurikira uwamuguha nka hano umuntu aragufata indirimbo gutyo atakubwiye utuye hano erege gitangaza nuko indirimbo zanjye zose abantu bose barazizi ndumuhanzi rwose uzwi urumva kuva igihe natangiriye kera ari abo twabonye Burundi barazizi ari abo twabanye Kongo barazizi bazi ko ari izanjye ariko bitatangara kumva najya kumva uyu mwanya nk'ubu umuntu yayishyize ku mbuga nkoranyambaga atakubwiye atananzi najya ntamuzi iki kintu ubona kizacika gute wa mugani nanjye nibyo nashaka kugisha inama kizabigiranye dore nk'iyi umaze kuntelefona nafunguye WhatsApp ngiye kubona ubona ubayisoko yarahagaze cyane rwose ngo yahimbye n'intanga nyinshi cyane yahimba ngo yitwa Ruhamya nabinyandikire ndabyibagira Ruhamya Muheto Ruhamya Muheto mu bahanzi bo mu Rwanda nawe ubwo ni Burayi Burayi barazirimbye cyane no muri Amerika umusaza iminota bari baduhaye irarangiye ariko tuzongera iyo ndirimbo yego ndashaka kuyishyiramo ngo bazamenye ko ari yangi kuko uzazitanga nawe hasigaye iminota ibiri yonyine ntabwo ntabwo irushye nyarutse inkotanyi cyane ziganje amarembi zo mboneza makuza turushyigatiye neza cyane